Umbarata mabuja, nawe reka nkugishe inama, nawe umbwire. Si uri umudamu? Ndi kubibona. Vugisha ukuri, uramutse uri umugabo ukabona umudamu aragiye yize azanye umukozi wambara neza kundenza, muremure, ufite amatuza, ngajya kumugira umukozi wo mu rugo da, we watekereza iki? Make, cisha make. Muri make, mbe na mbere urinde? Njyewe ntuye hano hirya, ni uko njyewe nyuzeho nuba mfite stress Iyo umuntu nyinshi. akubajije ngo urinde, aba akubajije izina ryawe. Nanone wenda izina ryo ntabwo ari ngombwa ko narikubwira. Agusabira ngombwa ko ungisha inama. Reka mbikubwire, nta kibazo. Reka nkubwire madamu, uzambone ntuzaca umugabo wawe inyuma umuzaniraho abakozi nka bariya. Reka, reka. Harya nakubajije witwa nde? Njyewe Tuganire tuziranye. Njyewe banyita Puwisa mwene Kukubika. Sinkuzi, nanjye ntabwo nzi. Mfite stress. Buri impamvu ubona umudamu wanjye anca inyuma akaneza abakozi nka bariya, ni uko nyennye, ni uko nta mafaranga mfite. Ahubwo reka nkwisabira akantu, wambabariye ukamfasha ukampa nka 10 000, 10,000 byonyine, nkamugaburira umudamu wanjye, nkareba ko basa nabyibagirwa ibyo bintu byo kuzana abakozi baba bambaye neza kundenza. Ushaka ko nkuha amafaranga 10,000? Ni ukuri pe, urabungiriye neza kandi Imana yo mu ijuru iraguha umugisha. Corruption is not bad. Wenda sindi bushingire ko ntakuzi, ariko nta mafaranga mfite, uranyihanganira. Wavuze ngo iki? Nta mafaranga mfite, nta mafaranga nagendanye. Ariko kubera iki abantu bose bo muri Kigali musigaye wagira ngo ubwonko bwanyu wagira ngo babukozemo kaka?